nagaye cyane ko ukubivuze cyane n'umukino mwiza kandi koko ari kugira ngo amakipe atandukanye harimo na Rayon Sports ariko nka cyane amazi nta biganiro bari barabihambaye ku buryo twamurekuye twamurusha abakinnyi bacu nta kintu bafite amategeko bagenderaho kandi amwe mu mategeko ni uko ntabwo yemeye gutanga imbaraga mu yindi kipe atabafite uburenganzira yadusabye rero cyane abayobozi barakora bidusaba kubw'imikoranire n'amakipe turatuma uburenganzira barafasha byari ukubafasha mu by'ukuri rero tugejejeho tugejejeho cyifuzo turacyakira ariko turacyari mu biganiro nta mwanzuro yafatwa ibiganiro cyari kuri porosantaje hasi bizava cyane cyane ku ikipe ya Rayon Sports kuko niyo ishaka umukinnyi ushaka n'umukinnyi mwiza n'umukinnyi adufitiye n'iyi mikipe y'amazi ni umukinnyi utapfa kugenda mu buryo buri aho ngaho uko ibiganiro bizagenda bizaha umurongo kuba yagenda cyangwa ahantu ngira cyane mu biganiro buriya n'ikintu yaragufatiye ahantu tuzasanga ibicaguye mu biganiro ntabwo navuga ngo dushaka angahe mu noneho cyangwa ngo bade aya ngaya bishobora kuba byagiye n'ingaruka ku biganiro turimo tugirana so buriya n'itumara kugira aho duhurira cyangwa binanze twazababwira icyatumye byanga cyangwa ko twavuga n'aho twahuriye ikipe y'amazi ni ikipe izamuye impano ni ikipe iha umwanya abakinnyi umwanya wo gukina no kwigaragaza kandi ishusho izamuye iterambere ry'abakinnyi ntabwo umukinnyi yaba abonye amahirwe yo kujya mu ikipe twavuga nk'ubu ntabwo dufite muri politiki yacu ntabwo tujya tumubana tumeze amahirwe dufite abandi bana bazamuka dufite abasimbura be dufite abandi bana b'umujinyaro ushobora kubona umuntu waje mu ikipe umwaka ushize kuko yaje nawe hari abandi bana bazatangira nawe kuko abandi bana bakwigaragaza hasi gutaha tugiteguye neza cyane twagenda ibiganiro n'abaterankunga bacu hajya twemerewe kandi bigaragaza ko umwaka utaha ibibazo byagaragaye neza ko tuzagaragara natwe turagenda gutangira neza cyane turagenda gutangira ku itariki 28 muri iki gihe bazagarutse turatangira imyitozo ni 28 z'uko kwezi kwa gatandatu ariko peza wenda ibirebana n'ibibazo by'ubukungu by'umwaka ushize mwari mwashoboye kuresisita mu bimarayo ku buryo abakinnyi baza batikandagira cyangwa baza batazi batseta ibirenge dore niyo mpamvu ubona tujya bitanga dukerewe ko kuri gahunda yacu z'amakuru ko yatangiye ku itariki 17 ni mu minsi ishize ariko ntabwo byakunze kubera n'imigihe rero kandi ko hataza abagihaze mu mutima ibimera byari n'ingano itewe n'abaterankunga bacu n'abantu byari n'ubushobozi niyo mpamvu twari tugiye kumenya ariko iyo tariki bizaba byose biri mu murongo yes we ni imfizi rero perezida wa muhazi ahanini kuri rishari umukinnyi wabo ariko no ku ikipe nyirizina yabo bateraga ibuye rimwe tugira ngo ryice inyoni nyinshi tumenye ibya rishari ariko na muhazi tuyimenye ariko reka tubanze kuri rishari nayishimiye rishari uyu richard kiyungo yesi muhazi yiteguye hajya mwambaye ngo ni umukinnyi ukakaye umukinnyi mwiza mediyani mwiza rwose mediateri ubwo rero muraza kumbwira niba muhazi ikosha amakuru ahari bivuga ko amafaranga miliyoni 15 nicyo gifumbi ishaka ku giti cyawe ariyo oya iri gutanga muhazi ntibigireho ikibazo iravuga iti rero risha rwose igendere ariko muri izi miliyoni 15 uraryamo 5 dutware 10 ariko ni umuhenda ibyo bintu ni byiza cyane mbaga atari byiza ni inyamibwa rwose muhazi ni akagabo muhazi ni akagabo niyo mpamvu yagumye mu kintu cya mbere rwose cyasa neza rishari na za bugesera rishari biringa neza muhazi atari akagabo nayo ngayo ni n'amavi itinda ni n'amavi itagorwa n'ibyo kutamanuka murumva muhazi atari akagabo bugesera uragenda ugafata umukinnyi ukinnye sezine ngo miliyoni 40 ugahijya mfite amafaranga ugahijya inaga wa mukanga wowe ugira umukinnyi cyangwa bari bahumva amafaranga ntayo amafaranga ntaje niko warongereje ibyo nariko oya muhazi muhazi uyu mukinnyi nawe nagenda diringa rero nshobora kumwongera n'eshanu agira icyo wabirangije ntabwo wari kureba ndabona ni umugabo oya ndabona umukinnyi we yashakwaga na benshi ayo ngari rero uri mushaka wenyine uyu rishari uriya we agomba kuba yenda kuyashaka kuko n'amakipe menshi muhazi atari akagabo ntabikoze neza rishari rero nawe ati oya ati mu nkabukire 7 n'igice
tugure mu gabane kandi tuneze ko tarya na mosi wa 100% ari ari kavuga ati waka ngwino guma hano nubundi kontraza ari na gice nubundi twazaje kwasaka munde umeze mu ndishari ntacyo byaba bitumariye tuzane 10 tuguremo babibesha nibuze iyi muhazi Munu vitazi di. Because I'm not going to be able to do this. Ya mapusata ya mataji ya kuyongera si byose nibyo uri uri shari gose sina mutinda tubwira undi ku munsi wejo abayobozi baturutse mu bunyambiriri Paul na Matayo baturutse mu bunyambiriri ufundo hari hariya gose inyamagara Nimuzana amafaranga tubakabukira ukunda Abdurrahman. Rayon Sport yo nyuma yo kuzengerezwa na ba yo gukorogwa no kudindagizwa no kujaragizwa no kujajajwa. Na Hakizimana Muhajiri bavuze bati cyangwa Hakizimana Muhajiri nubundi ibyo bintu byo kwimari hari indi namba 10 inyamagabe. Nubundi ntugiteye kufura ngo ijemo. Hari kabu hari umenya batakibesha kandi ako kantu bakavuze nge numva niko nikabona muhajira agakufura kandi kakijyamo kaga ni umutima utubajya gaza muri stade kandi ngo ishireba muhaji ishireba muhaji ishireba muhaji igitabo da muhaji cyo kuri kufura magero fosti ko yari wo gusingiza muhajiri mwanzu mbwire niwe mbaza eh aragero yagitsinza musanze kera uyo jo wundi muri isezo atsinda bibiri oya ndese ndibukaze twese musanze ni yari iraho Oya, Nabandi mwigira story tujye kubaka mediani abanyabufundi bararenze 10 yaba
Ni ya kwa kumi ya viri, makumi ya viri, ni zo, na magaja kari chumi, na magaja kwa kumi ya viri, watu wa Rumunani, makuu wa kama diana, leongo ite yicha, yamu nuitwa Richard, yamu nuitwa Sefu, yamu nuitwa Rukundo Abdurrahman, yamu nuitwa Mugire Kevin, yachagurua, David Jana, abo bale. Cyane, iyo Rayon Sports mu rivuga mute, rutayizamu sekitara, rukundo, rukundo, ratisese wa nsaba abantu bashakira, yatsinze ibitego, yatsinze ibitego bireje yo munane, hafi cyane, hafi cyumi, harimo na ni ni, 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 ni,
mu magazo ukunda Abdulemana arasha mediateur ibyo ntawo biri kubera ko abantu bamaze kubona ko Mali Rayon Sport imaze nk'imyaka 23 abakinyi kuri West Africa nta kigenda nta wihira ndayihuye n'abona nabatoraguye muri iyo myaka nawe ni kamahirwe ubugize mu bakinyi bari baje ariko abandi benshi n'umuhanga bapfapfa ubwo rero kugura abakinyi sanswe zibona muri championa iyo ni initiative nziza kuri Rayon Sport kandi batanayihenze n'abagiye bagiye bagira akamaro uzanye abo bakinyi ni miliyoni 30 n'eshanu abantu rero mubwibwiraga ko abakinyi ngo bashize ku isoko ariko Rayon Sport ngo irayakanuye wa mugani w'amabombe ikanuye amaso ngo irabura umukinnyi umwe kira kuwundi irava kuri umwe bahenze ikajya kuwundi ubwo rero ku munsi w'ejo ubwo abo bakinnyi baguze 35 na sefu kongeraho izindi 15 imyaka 15 imyaka ikipe nasiyonali cyane 10 we nta kibazo yo nasiyonali mwa muvuga yo namuhoze ni wa kipe aya ni umukinnyi mwiza none se ko ko muvuga mediano kandi zabikomeye n'ibikomeye rero baramu yagomba no gutera yishimye ameze 15 ukabushyize ku isoko miliyoni 50 ku bakinnyi batatu beza bohano ukabura yubatse urayirangije nyamara reba irimo neza none se abinyamagabe bagiye igifurumba bakijyanye cyabayanze ntacyo bajyanye barumvikana ntabwo birarangira Paul rwose na ba Matayo nibatwara 10 rwose ku buyobozi nibatwara 10 n'uyu mu Nayo amurayo twari 10. Ibyo kujya ku isoko ryo hanze. Hanze wende gashaka Oya no hanze sibibi. Ariko so far ubwo abo hanze babasigaye imbere. Aba imbere nubundi abakinga amawi abawinga bakenewe yewe no muri kuko tuvuge twamaze ko abanyamahanga bafite ni Charles Bare nande Charles Bare ni umuzamu ubwo muri barazamu bagira nubundi ni wabura abandi banyamahanga bane baba bagikenewe cyangwa bane ubwo urumva haba hagomba umuzamu biragaragara ko ari umunyamahanga umwe yego hakaza Richard nawe ni umurundi ni umunyamahanga hakaza Gukorwa Abdurahamani batatu hakaza Charles Bare bane haba hari ugushaka abandi banyamahanga abandi bane imyanya itagihari indi myanya ni yabijya umunani ubwo nawe nk'aba winga babiri n'umwataka batatu wenda n'undi mukinnyi niwe yaba ari umwe yaba winga babiri nge ariko agiye nashaka n'umukinnyi wo muri Axis ariko naho ahubwo reka tujye bagira icyenda mu gihe baramuka biyongera nashaka umukinnyi wo muri Axis nge nashaka wo guhangana na mitima na imapu ntabwo bahagije nkashaka ariko n'abataka babiri ariko n'umukuru no kuvuga ngo umwataka umwe nashaka abataka babiri n'abawinga babiri yaho musaba yabibiri wakaba wagira abakinnyi batanu kigenzi wese iri kuri kiyovu nayo niba nka samurazi nayo ireke guhenda ajya hariya nareka kiyovu impamvu iyo iri guhenda iri kuvuga iti nayo ni ibyo bya bugesera nke iravuga iti mu kibazo cya kiyovu iravuga iti nidufata duke n'ubundi ku bibazo dufite cyane cyane bushingiye ku kwishyura fi neza ibibazo birakemukira kuri jari kirongozi n'ubundi 40 oya baravuga ati twongeraho duke niba inzira yo gukemura ikibazo nibuze Richard Kiyongozi adufashe kwishyura bene nk'abatu barashaka murera ariko Kiyovu yarabanye rwose yarafunze
ubwo rero nibyo reka ducubikira mukura Victor Sport yo ngo bimeze bite mukura Victor kubita tubaho wazira ariko gikongera wazira kugira ngo ntago banezerwa padiri we rarise mugenga naho yibereye ari mu Butaliyani aravuga ati ariko bari abafuka aranubunika hari abanyabutare kubarindagiye kuki batongeraho uruwaziri wenda bari kwishonga rero ndasa nyina gatare namba uyu mwambaro bare yaranyivuganye padiri mugenga naramba aratere bateranye ikipe ati umugisha nagombaga kuzaguha ndawuzanye nawe ngo warawambashye karekare aha ya wambaye ha ukura mazana video twagiye twagiye atare na migambi bari fite baramuranye karekare no ugabuse